Rwanda ku mugaragaro ko nazahemukira Repubulika y'u Rwanda ko nazahemukira Repubulika y'u Rwanda ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko Guverinoma y'u Rwanda kuwa 30 Nyakanga 2022 yungutse Minisiteri nshya ishinzwe ishoramari rya Leta nk'igiye gukurikirana kugenzura no gufasha mu kubyaza umusaruro ahantu hatandukanye Leta ibinyujije mu bigo byayo yagiye ishoramari. Ni Minisiteri yaje yuzuza Minisiteri 22 igihugu kimaze kugira aho yiyongereye kuzirimo Minisiteri y'umutekano mu gihugu n'iy'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mbonera gihugu zaherukaga gushyirwaho mu bihe bya vuba. Umukuru w'igihugu yagiriye icyizere Rwigamba Eric Nkugiye kuyobora Minisiteri ishinzwe ishoramari rya Leta aho mu bazafatanya nabo harimo Dr. Yvonne Umulisa wagizwe umunyamabanga uhoraho muri iyi Minisiteri. Nshimire abayobozi bashya kandi mbifurize imirimo myiza mu nshingano nshya. Mbashimira n'indahiro bamaze kutugezaho. Minisitiri Rwigamba ashobora kumvikana nk'aho ari mushya muri politiki ariko afite uburambe n'ubunararibonye mu rwego rw'ubukungu imari igenamigambi no gusesengura imishinga cyangwa kuyicunga kuko abimazemo imyaka irenga 12 mu kiganiro yagiranye na IGIHE Minisitiri Rwigamba yagarutse ku nshingano za Minisiteri ishinzwe ishoramari rya Leta ibyihutirwa igiye guhita iheraho ishyira mu bikorwa ndetse n'uko ubunararibonye afite buzamufasha kuzuza izo nshingano murakoze cyane ni inshingano twakiriye n'ibyishimo kubera ko ari iby'agaciro cyane kuri twe kubona umukuru w'igihugu yatwongiye inshingano zo gukomeza gufatanya n'abandi banyarwanda mu kubaka urwatubyaye iyi minisiteri rero nk'umukuru wabivuze ni nshya ariko kishinzwe no kureba n'ishoramari rya Leta igamije kunguka icyo nicyo cy'ingenzi ngira ngo kirimo kubera Leta ishora ahantu henshi hari sosiyete hari imishinga hari proje ishoramo amafaranga ariko kubera impamvu zitandukanye iyi minisiteri rero yo ishinzwe ishoramari rya Leta rigamije kunguka kandi izo kampani ni nyinshi ubu rero ngira ngo icyo nicyo cy'ingenzi kirimo hano twe tuzibandaho cyane muri iyi minisiteri wenda kugira ngo biyumvikane neza ishoramari rya Leta rigamije kunguka icyambere iyo sosiyete cyangwa iyo company cyangwa icyo kigo kigomba kuba gihabwa uruhushya rwo gukora ikaba ryanditse muri Rwanda Development Board muri RDB nka sosiyete ya igomba gukora ifite ubwo burenganzira hari irindi ishoramari Leta ikora ritagamije kunguka ryo rishyirwaho n'itegeko iyo nicyo kintu cya mbere gitandukanya ishoramari rya Leta ikindi kintu gitandukanya izi portfolio zombi ryo buri mwaka bya cyakigo cyangwa ya sosiyete cyashyizweho kitagamije kunguka buri mwaka Leta ikigenera bije ibyo bigo rero biri muri iyo muri icyo cyiciro ntabwo biri muri mu bigo tugomba gukurikirana so byo dukurikirana twebwe Leta ishora nk'umushoramari ariko bikaba registered muri RDB cyangwa bikandikwa muri RDB bikaba bigamije bikahabwa ubuyobozi na board bigakora iyi sosiyete bigomba kwitunga kubera ko ibikora amafaranga itanga izo serivisi RDB mu by'ukuri ishinzwe ishoramari ry'abikorera twebwe rero dushinzwe ishoramari rya Leta ariko muri RDB kugeza ubu yari ifitemo n'ishami rireba ibijyanye kwegurira ishoramari rya Leta abikorera iryo shami rero iyo mirimo igiye kwimukira muri iyi minisiteri ya ishinzwe ishoramari rya Leta no yashyizweho insha muri iyi minsi akazi kihutirwa no kubanza kubarura ishoramari rya Leta ryose ho ryakozwe mu bigo bitandukanye hari irikorwa rinyuze mu za minisiteri zitandukanye hari irikorwa rinyuze muri nzego z'ibanze so umukoro wa mbere
tugomba gukora vuba na bwangu no gukora ibarura tukamenya iryo shoramari ho riri mwizina tukamenya urutonde tukatangira kurisuzuma vuba kumenya kumenya companies zikora gute zifite ibibazo zigeze he zimaze zikora ariko ubundi impamvu zashizweho zirimo kuzigeraho aho rero niho tuzashingira vuba dushyire mu bikorwa dufata ibyemezo izigomba kwegurirwa abikorera bikorwe vuba zigomba kuvugururwa no kuhabwa yandi maboko cyangwa ubundi bushobozi bikorwe so hazaterwa hazaba gahunda itandukanye bitewe n'uko tuzasanga ya ishoramari ukuntu zyaba ari hagaze iryo barura navuze mu byukuri no gukurikirana ahantu hose ifaranga rya leta ho ryashowe niturangiza kuhamenya aho hantu dusubira inyuma twibaza ariko ubundi bari bagamije iki hari hagamijwe iyihe gahunda niba byari bigamije kunguka turahita dufatiraho dushyiraho gahunda yo kubyaza iryo shoramari urunguko niba atari aricyo byari bigamije dukora n'izindi nzego nabyo tubigeze kuri ku zindi nzego zibishinzwe amahirwe dufite nk'abantu bakorera mu Rwanda leta yacyo iteganya ishyiraho gahunda ishyiraho politiki yumvishe ngo national strategy for transformation iyo politiki cyangwa iyo politiki kidufasha iba yizwe mu buryo bugaragara ngo kugira ngo duhindure igihugu na ekonomi yacyo nizihe sekiteri tugomba kwibandaho ubwo guhitamo urugero nk'ubu birazwi ko bijyanye na tourism cyangwa ubukerarugendo cyangwa ubuhinzi cyangwa turabizi ko niba dushaka cyangwa inganda ibyo nibi so muri iyo politiki ya national strategy for transformation ya mbere igaragaza neza amahirwe ahantu ari muri zihe sekiteri muri zihe sekiteri nizihe nizihe so niyo mpamvu iyo ku bantu bakorera mu Rwanda ari leta nabikorera ku giti cyabo nago bikugora kumenya ngo ni hehe iyo ugiye muri RDB ihita iguha urutonde rw'imishinga iri muri sekiteri zitandukanye muri ICT muri ikoranabuhanga ziri muri tourism ziri mu buhinzi n'ubworozi ziri mu nganda zitandukanye gucukura amabuye y'agaciro iyo gahunda rero byo nko kunwa ibazaganye imbere RDB nibyishinzwe kugenda ikareba sekiteri zose ikakora inyigo ikagaragaza amahirwe ahantu ari ayo mahirwe igatangira kuyamurikira leta turumva nitwe turi hafi yayo abikorera mu Rwanda ariko ikarenga n'imipaka ikajya hanze ku bashoramari bari hanze so urumva rero iyo gahunda yo irateguye nuvugana RDB umuntu akabimenya neza mu hantu hose muri soko ryose hari abunguka hari abahomba ariko wenda nibivuge muri rusange ubundi imishinga myinshi cyangwa ubucuruzi bwinshi buhomba bitewe n'ibintu bitatu muri rusange kimwe muri byo iyo kihungabanye amahirwe yo kugera ku ntego washakaga abagabanitse icya mbere ni cya gitekerezo ni viabilité yubita viabilité ni ayo mahirwe na mahirwe harimo amahirwe wabonye iyo icyo gitekerezo niba kirimo amahirwe hatabaye ikintu gihungabanya ayo mahirwe ubundi ubufite amahirwe yo ubufite ubushobora kubyaza ayo mahirwe inyungu icyakabiri gikomeye ni mu cyongereza bita entrepreneurial acumen ariko ni ubushobozi n'ubumenyi n'umurava iyo umuntu ugiye gushora kubyaza amahirwe cyakintu yashoramari hari igihe usanga umuntu bikunze kuba mu bihugu byose ugakopera ngo uyu munsi MTN irimo irakora amafaranga menshi nawe ugashoramo ariko ntabwo ufite bwa bushobozi ntabwo ufite bwa bumenyi ntabwo so abajera iyo business ariwe promoter abakurikirana bashyira mu bikorwa
abashaka kubyaza ayo mahirwe cyangwa iryo sharamari ikintu kingenze icyagaza rero ni isoko isoko kandi ubudufite amahirwe isoko ryaragutse ntabwo bavuga ngo isoko ni mu Rwanda isoko rishobora kuba mu Rwanda rishobora kuba karere rishobora kuba isi yose ubudufite ibi tufite produits nyinshi zikorerwa mu Rwanda bajyana mu Bushinwa bajyana muri Amerika bajyana i Burayi ariko isoko uburyo umuntu yiga isoko akamenya n'uburyo bwo kurigeraho ubu restaurant zose zirateka urugero naguha ariko restaurant zose nago zitekera buri munyarwanda cyangwa mu turi Rwanda hari abantu serena yiteka bo ibitegereje hari kiciro cy'abanyarwanda ibitegereje n'ubundi uri mu ntekeranya bugogo cyangwa ahandi hantu nawe harabe nuvuga ko isoko gomba kuba uri yumva utaratangira no gukora cyagikorwa ya product cyangwa ya service so ngumva rero muri rusange nibyo bintu bitatu yo habaye ikintu gihungabanya kimwe muri ibyo bintu niyo mpamvu usanga umuntu yarafite business ikora neza yakwitaba imana ugasanga business yangiritse cyangwa isoko ryakora neza haza covid ugasanga business yagize ikibazo muri rusange nibyo bintu bitatu biterwa urunguko rw'ishoramari ni inshingano twahawe tugomba gukurikirana iyi ministeri igiye kureba igamije ibintu bibiri by'ingenzi shaka kubyita bitatu ariko kamvuge bibiri icyambere ahantu hose leta yashoye amafaranga igamije inyungu tugomba kubikurikirana umunsi ku munsi icyo gihe nibwo rero tuzamenya icyakorwa kuri iyo shoramari icyakabiri ariko ni ukureba ubundi leta ishora he kubera iki bigenda gute icyagaza tunashaka kuvuga rero nacyo ngomba kukivuga hakabaye hari gahunda ikurikirana niba hashyizeho ikigo runaka leta yashoye amafaranga hakabaye hari ibipimo ibyo bipimo bikurikiranwa igihe cyose kugira ngo nyuma y'umwaka dusubire inyuma twibaze ngo wewe muyobozi w'iki wiri shoramari na bodi yawe n'abakozi mwageze ku ntego twari twihaye dushora imari muri iyi sosiyete twasanga hari ikintu nago zagezweho hakaba accountability hakaba gukurikirana wewe niba akazi niba nago wabigezeho tukasubira inyuma tukamenya icyabiteye turibaza ko mu nshingano twahawe ibyo bintu byombi ibyo bintu bitatu tubikoze neza icyambere leta ishora gute byizwe neza byateguwe neza icyakabiri ho yashoye hakaba hari uburyo bwo kuri ibipimo byo kureba ko byashoramari n'ubundi rigamije ukunguka urunguko inyungu yabonetse ariko no kuzamura ubuzima n'imibereho y'abanyarwanda icyagatatu rero ni portfolio rede ho twashoye ho leta yashoye rede tukurikirana dusubira inyuma bashoye muri iyi sector basoye muri iyi leta yashoye muri iyi company yari igamije ibi nibi ibi byabipimo tutangire ku ho bitari tubishyireho dushyireho na gahunda ihoraho yo kurikirana turumva rero ibyo bikozwe ibintu bitatu tuzatugize ku nshingano zacyo kandi nacyaka ko na leta nayo izunguka cyangwa izabona inyungu yashakaga ishora amafaranga menshi amaze gushorwa tugomba gukurikirana.